ikaze kuri igihe.com, ikaze kuri igihe karici, ikaze nanone ku mbuga nkoranyambaga zose dukoresha abari mu Rwanda no hanze yarwo. Hano ndi ni i Bruxelles, ntabwo nari kugenda, of course ndi umunyamuziki, sinsure studio ya mbere y'umunyarwanda hano i Bruxelles, yitwa Didier Touch. Brother, umeze gute? Yameze neza kabisa. Eh, imyaka myinshi bro. Imyaka myinshi. Final. Imyaka ishize ari myinshi ariko turaho, nawe nishimiye kongera guhura nawe hashize Wow. igihe. Ewa, nari haciyemo imyaka myinshi byatari. Hagiye waje hano ryari wa? Naje hano muri 2013. Muri 2013. Kuva 2013 kugeza uyu munsi ukora Umva. imiziki. Umva n'imyaka icyenda. Icyenda. Irashize wikoreye imiziki hano. Shani imiziki kabisa. Wow, biri fresh. Niba wumva indirimbo y'umunyarwanda uba muri diaspora uwo ari we wese, abenshi bakorera hano, kandi hari n'abava mu Rwanda bagakorera hano, hari n'abava i Burundi n'abakongomani na hehe n'igihe bakorera. Didier, bimeze bite hano i Bruxelles? Hano bimeze neza, ubuzima ni sawa, buragenda. Numva umuntu amaze no kumenyera icyo gihe cyose, ba muri makeya ni sawa rwose. Okay. Uyu munsi ikintu kigutunze ni production cyangwa wagiye mu bindi? Oya, ni umuziki, Umuziki gusa? ni production, ni no, n'amakonseri buba n'umuziki. Gucuranga. Ah, wow. Uri umumuziki donc. Kuva muri gakondo, muri kuva umuziki waraguhiriye. Shaka. Ndabigerageza nyine kuva kera. Kuva uri umwana. Shaka, kuva ni mutoya. Ake, abatazi Didier, umuntu yavuga ngo ni hagiye muri umuntu wa Nason. Oui, Nason ni umukuzi wanjye, papa baravukana. Ok. Ahubwo tuvukana ni Jackson we. Jackson Dado. Ah, ni famiye kweri. Urumva ni umuryango. Ni abanyamuziki. So, imyaka icyenda akorera hano, yakoreye abahanzi benshi. Twibutse ni nk'izi ndirimbo wowe nawe ujya wibuka ukavuga uti iyi ni njye wayikoze ariko. Bavuga izo nakoreye hano. Hano, hano. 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 Ni nyinshi. Ni nyinshi. Hari zabaye ama mega hit. Oya, hari zagiye zimenyekanaho cyane. Bina nk'iyo nahita mvuga byoroshye kwita umuntu ahita amenya ni yandi ya noza ya The Ben na Ben Kayiranga. Yes. Izindi ni na album ebyiri za Teta. Hari izindi muntu akoye na Kayirebwa. Ni nyinshi kuko ari mbere nyinshi. Na ari bizu tibuka. Kandi yo kubyibuka bifata umwe. Reka mpere kwa mazina. Didier Touch, umusore ukiri mutoya. Kwisanga muri studio uri gukorera Cecile Kayirebwa, bivuze iki kuri wowe? Ikintu bivuze numva ni iterambere kuri njyewe, kuko umva nka Kayirebwa ni umuntu twese twavutse twumva ari umuntu ukomeye cyane. Numva rero iyo ugeze ahantu ubona ko nawe ashobora kuba kugira icyizere mukaba mwakorana, ni ibintu bishimisha kandi byongera imbaraga mu byo umuntu akora. Ubona nyine ko ari intambwe wateye cyangwa urimo uratera mu byo urimo urakora. Nza hano hari abo twahoze tunaganira barangaye atari ko buriya Didier akorera, usibye abanyarwanda akorera abanyamahanga. Nahoze nza nkigera hano nsanga urimo uramasteringa indirimbo ya Fariyasi, ndavuga nti wawu, bya bintu burya ni ukuri, naje ngira ngo barambeshya. Barangaye ati abazayirwa arabakorera, ndavuga abakongomani. Barangaye ati abanyamahanga arabakorera. Abanyamahanga ubona barakugana, barakwizereramo. Kandi mura n'abanyamahanga batari bakeya, kuko urabona hano Bruxelles cyangwa hano mu Bubiligi ni ahantu, ni igihugu cyangwa Bruxelles ni umujyi urimo imico myinshi itandukanye, abantu bavuye hirya no hino. Urumva rero nk'abo njya nkorana nabo, yaba muri producteur ni no mu makonseri, ni amakominote atandukanye, harimo abakongore, harimo abasenegare, harimo n'abamaroke, harimo n'ababirigi ba hano nyine b'abazungu. N'abarundi urebye abakamero abantu tutarakorana urabakorera kweri abantu tutarakorana ni bake. Okay. Haraba amazina akomeye mu banyamahanga wanyamahanga harimo abafite amazina akomeye iwabo, ari nk'uwitwa ni umukongore wo muri Brazzaville witwa Freddy Masamba. Okay. Ngo ni umuntu muri Kongo gusa uko amasamba abaho. Oya, we ni umukongore ahubwo nibaza ko Masamba iryo zina wenda ari rusange ari na hariya rihari. Freddy Masamba ari ayi n'undi mwara unakoreye twa Mustafa Nia, abo ni ba bantu umva ko njyewe nakurikiye ibintu byabo, ni wa muntu wireyo kureba nk'indimi ugasanga ifite nk'ama views nka miliyoni nka cumi na zingahe, urumva nuko aba ari umuntu hari wawe nyine ukomeye ukomeye. Okay. Ukabihuza no gukorera abacu mu Rwanda ndetse n'i Burundi ba Farias, bandi bose baje bikagenda neza. Abantu bakunda kuvuga bati nyamara umuziki si akazi,
ubuzima bwo bandi bati ubuzima bw'i Burayi burakomeye none uyu munsi umuziki ni butunze DJ hano i Burayi bihita bisobanura iki ku muntu uvuga ku muziki atarakaza umuziki umuntu uvuga ko atarakazi umuziki nta kazi biterwa na nyirabyo waba akazi kimwe nuko byagaragara ko atarakazi ahubwo biterwa n'ubirimo iyo ibintu bifashe ko ari nk'akazi ndavuga ngo ubishyiraho umwanya wose ukabishyiraho umutima ubikora ariko ibintu bifashe ko bitaba akazi ndavuga ngo harinde uha agaciro kurenza bya bindi urugero nk'umuntu ukora umuziki wenyine kimwe n'umuntu ukora umuziki wakora n'ibindi bintu yego kuko iyo ukora ibintu byinshi ndavuga ngo hose uba ugeze mwatsiye ariko ikintu ari kimwe ndavuga ngo umariramo nicyo cyonyine ukora umuziki rero ni akazi ku muntu wabigize nyine akazi ku muntu ubiha agaciro n'umuntu utaragize akazi nyine ntabwo ari akazi nyine kuri we ntabwo ari akazi kuko nta kazi kandi hari n'abantu benshi cyane bitunze kandi bayo neza no mu Rwanda n'ahantu hose yego narindaga mu kanya ndaza kukubaza kuri view yawe ku muziki nyarwanda ariko mbere yuko mpajya kwiyinstara i Bruxelles nibihe bintu byakugoye bro ibintu byangoye umva iyo ugeze ahantu mu gihugu utaruzi ikintu cya mbere kikugora kenshi ni kubanza kumenyana n'abantu cyangwa kumenya ngo hano bigenda gute rero mva abandi bantu ubusanzwe bari muri uwo mwuga urimo mba rero niwe wagufasha kugira ngo ubashe nawe kwiyadaputa kuri bya bintu urumva hano hari abo wari uzi muri 2013 hari abo nari nzi nyine b'iwacu nabo babamizikiye hari abo nari nzi batari bakeya ariko nabo bafite ubundi buzima bwabo kandi ubu njye nari umucuranzi cyane production nayo ikoraga mu Rwanda ariko nkabikora uri umucuranzi cyane kurusha production noneho kugira ngo njye muri production cyane ahangaha ni uko ahangaha hari abanyarwanda benshi n'abarundi benshi kandi bakora umuziki ariko icyo gihe nyine nasanze nta studio zihari z'abanyarwanda kuko basigaye baganira mu studio y'abazungu usanga urishyira amafaranga menshi cyane kandi ugende ukuntu bakora ni amasaha urugendo ukaririmba ibyo ushoboye ni ibyo ngibyo ibyo udashoboye ubu ntabwo ubishoboye agahe bakundi iwacu usanga ukora mu ndirimbo wafashije kuyiririmba murizi ukuntu yaririmba ukufashe gukosora n'amagambo hamwe na mwumva ari ibibazo nawe usanga rero abenshi aho icyo gihe bapanga kuri nka albumu akabipanga igihe agafata indege akajya mu Rwanda gukorayo urumva rero ni ibintu bitoroshye umva rero ngeze aho ngaho nabuze narebye navuga ni cyose ni umuziki nakomeza nka mucuranzi none ngakora na production kuko nta bandi bantu bahari babikora hano none icyo gihe nibwo natangiye nyine kubyishyiramo no kubisubiramo genda nyine nshaka kwa kundi inuza utwumugenda ugura kamwe ukagura mikorofone ukagura piyano buruhoro kandi urabona ikoreye umuntu indirimbo imwe rigendana igatuma n'abandi bazi cyangwa bakamenya ngo hari undi ari umuntu waje ukora ibintu nuko byagiye bitangira buhoro buhoro nyine bigenda bigerana mpaka aho bigeze ahangaha uyu munsi ni n'ahantu hasohoka amahita akomeye cyane iki sefuto muri diaspora ariko nanone mu gucuranga ni naho cyane cyane tukuzi ubanza umaze kubacurangira kweri buri muhanzi wese ukomeye uje mu Bubiligi ubanza stage iyo uyizi umuhanzi wese wo mu Rwanda maje kuza hano kuva nagira hano nta n'umwe naracurangira kuko nk'uko nakubwiye ngibyo ni amasitudiyo hari y'abanyarwanda ni ko n'amabandi hari y'abanyarwanda kandi kuza ugacuranga n'umuzungu utumva urwo rurimi uririmba utazi indirimbo zawe tanto ntabwo kontakite ntabwo byoroha gukomunikana nawe ariko hari umuntu w'iwanyu wumva deje uririmba cyangwa niba wanazumvishije biroroha cyane uvuga ngo kuva muri 2013 kugera umunsi wa none amakonseri yose kereka nka konsenyezi bagakora playback kandi ntabwo bikibaho cyane ntabwo ari byinshi bose ndabacurangira hari umuziki muri rusange umuziki nyarwanda n'ubundi niwubamo nubwo ubahanze ariko niwubamo ariko urawukurikirana hakorwa iki kugira ngo umuziki nyarwanda utere imbere hano uyu munsi aho kujya babaze bakoreye muri sare y'abantu 500 300 magana gahe ubutaha none abantu bajya bakorera muri stade muri ode hariya Londres nani mu Bwongereza donc amasare yaguke n'abanyaburayi bamenye umuziki nyarwanda nk'uko bazi uwa Nigeria ubona aho buri kidija
ikintu kibura ujyana no kwa ngo ubanzure ibikibura kandi ugashima none byagezwe reka duheraho byagezweho hakozwe nyina kazi kanini cyane ngo umusinyarwanda aho hagaze abazano heza kubera ko wavuye kure wavuye kure nyina avuye mu Rwanda bigoranye kuba umuntu yaba umucuranzi cyangwa umuririmbyi ngo imutunga beho ariho kaba kazi ke nako byari nako byabagaho ariko umunsi warone birahari n'umuntu asonde n'ibyebyiri ugasanga ubuzima bwo burahindutse no kuvuga ngo ni intambwe nayo yabayeho kugira ngo igere aho bigeze ubu yego rero burya ibintu byose burya ni urugendo urugendo za Nigeria mvuze imeze kuriya nuko no mu myaka yashize yawe yari yafitanije impamvu na za Kongo zimeze kuriya abakongomani bazakucuranga muri Zenite muri za 78 kandi iyo Zenite ikuzura ugasanga abafana barimo abakongore nibo bake n'abazungu kuko umuziki wabo wageze kure abanyamahanga barawumenya rero aho nyine navugaga nyine intambwe umuziki nyarwanda umaze kugeraho nano rero mvuze wenda icyo ubona kibura kugira ngo urusheho gutera imbere ya kandi wenda noneho ntabwo ari mu Rwanda gusa hari n'andi wenda duhuje icyo kibazo ibindi bihugu uvanyemo Nigeria n'ibindi bike byinshi cyane kuko nayo makonseri aba hantu y'abanyarwanda kuko nayo kubwira yose na nyose nyacuranga mu banyarimo ari konseri ziba hano z'abanyarwanda wasanga abantu bari mu isare none bari hanze babuze aho bicara barangana ndavuga ngo bya huzuye cyane nabyo ni ibintu byo kwishimira hari nk'iyo namperutse kubona ya Bruce Melody hano bari benshi cyane bari benshi cyane ariko noneho ikintu ngewe nk'umunyamuziki nk'ibyo konseri bayuzuye ni ibintu byo kwishimira ariko nk'umuhanzi nabo babihagije kubera ko abantu buze muri ya sare nubwo buzuye bakari benshi cyane hanze babo bazano bajya babantu ni community wanyu ndavuga ngo imiziki yawe abantu barayikunda ariko iri lokale ni mu gihugu ngo abantu babiwanyu n'ubundi abantu biwanyu kuko ahangaha abanyarwanda ba hano mbega nubwo turi hano ariko dukurikira ibintu bihari indirimbo hari abakunze ni indirimbo dukora hano kugira ngo ikundwe yohereza mu Rwanda ikabanza igakundwa i Kigali ndavuga ngo wa muririmbyi rero waje hano kuririmbira abantu akuzuza niyo yaba ari stade ni kimwe na wawundi uri i Kigali kuko ni ba banyarwanda ni abanyarwanda n'ubundi umusezi w'abanyarwanda hariya konseri usanga harimo nk'abantu nk'ibihumbi nka bibiri by'abanyarwanda ugasanga abantu ibihumbi nka bibiri nk'igihumbi na magana cyenda ni abanyarwanda abandi ijana ni abarundi yego kugira ngo uzabone umukongo muri konseri y'abanyarwanda ntibibaho biragoye ntuzabone umusenegali ntuzabona n'umubirigi n'umubirigi uzabona n'umubirigi ufite umugore w'umunyarwandakazi cyangwa umubirigikazi ufite umugabo w'umunyarwanda wanahoramubara nk'umunyarwanda si ibyo ibyo rero kugira ngo bemeze gutyo ngewe uko mbibona cyangwa uko mbyumva ni byiza ariko imiziki mu Rwanda ubu ngubu ikorwa kandi uretse mu Rwanda gusa n'ahandi hatwegereye hose icyo kibazo kirahari ariko wenda nibaza ko wenda petetre jaune bizagenda bikosoka nivuga dukora ya miziki nanjye nishyiremo ko nayo nkora imiziki dukora ya miziki iya miziki tukagenda kuri bya bintu muri Nigeria bigezweho kandi muri Nigeria bari hano urabona natwe iwacu dukora ibintu byo kumera nk'ibyabo bizitwa ko twazamutse ariko mu by'ukuri ntabwo twazamutse iwacu ariko ntabwo kuko ntabwo uzakora indirimbo iri mu njyana beat ari mu Nigeria no kuririmba ni icyongereza cy'ikinyarwanda nyore nyuko nabo baririmba umuntu utazi u Rwanda utazi n'umunyarwanda ngo bizamufashe kuba ngo yitwa ngo uyu muntu w'umunyarwanda cyangwa rekanye ko ibintu bintu yego ibyo ntabwo bishoboka ndavuga ngo imiziki y'u Rwanda irimo iratera imbere iracyari urugendo wenda bizagira ahantu nyine bikemuka ibyo byose ariko impamvu umunsi wa none nk'abasenegali bakora konseri nka bayusunduru bakora konseri basanga publiki irimo abantu benshi barimo ni abazungu n'abandi banyamahanga usanga abantu b'iwabo si bo benshi ndavuga ngo imiziki yabo ahandi hantu yageze ni urugendo tugenda tubigeraho ariko mu bagabo makeya mu kinyarwanda ateye imbere wenda ibyo nabyo ni ibintu byo kuzagendera bikosoka buhoro buhoro ku buryo ejo ejo bundi atwe nk'abanyarwanda asaba dufite umunyarwanda uzana akuzuza sitade kandi akuzuza sitade
abinshi abanyamahanga baje kure kumva bya bintu yego so ngayo nguko ni Didier Tacha afite byinshi yakubwira ko yakoranye n'abahanzi benshi batandukanye hari n'abavuga bata arabajya kure bakavuga ariko kuki tutakora gakondo y'iwacu nayo ikaba mpuzamahanga ubona byatanga umusaruro aho byatanga umusaruro kandi wenda ikindi nanone ari giye abantu bitiranye ni uko kuvuga gakondo jambo gakondo ni umuziki ibyayo ni byata ta oya ushobora no kuririmba ushobora no gukora injyana ikaba ari ikitwa ko ni ari gakondo indirimbo kwita ko ni indirimbo ni y'umurundi si uko ari za ngoma z'ikirundi yabwo ni uko umuntu aririmbye nk'umurundi ni umurundi niwe ushobora kumuha injyana yari wese akaririmba nkawe yego ntabwo rero umuziki nyarwanda kwa ngo indirimbo witwa kuri umunyarwanda ntabwo uvuze ngo ukore gakondo iri impamvu abantu ba gakondo bo babigeraho ni uko bakora bya bintu nyine by'iwacu bitavanze n'ibindi ariko urumva twebwe nyine jenerasiyo y'ubungubu dukora nk'iby'ama Nigeria mbese yashi twakora nk'iby'amanyamerika kuko nanone ukari ugasanga u Rwanda nta rurimo nta Rwanda rurimo Didier imyaka 9 utari mu Rwanda ni myinshi ni bihe bintu kumbuye cyangwa wigeze uhatemberera wenda igihe gito oya sindaza ariko ndabona imyaka 9 yashize utarahagera oya sindaza ariko ndabona bro iyo habonye eh umuntu ari atari umuntu ari atari njye mbibona nyine ku mafoto hari nk'ahantu ubona ukavuga utahantu munsi irambo ngo yarahindutse byatani ko mucyaye mu maraji ahandi kandi twamuye icyayi ngo namodoka icyacu nuba nyine nyine byose nyine mba numva urabibona nyine ku mafoto kuva nyine buteye amatsiko kivari yose mbega ni hasa neza byataye n'abandi bantu tene y'amanyarwanda iyo bavuge bazavuga iyo ngiyo wowe noneho w'umunyarwanda by'umwihariko ukavuga uti cyane ahubwo rege nyirwa ko n'inzo nzayubahanze ni uko bafite abavandimwe benshi beza ujye utekereza kuba wakwimura ibikorwa bya wenda rimwe na rimwe ukaba wanakorera mu Rwanda upfurukapa ndabitekereza ariko nibaza ko ni ibintu ntago aho byose kubikora utahibereye mba kumaza nkaza nkareba ni ibiki iki umuntu yakora cyangwa bisaba iki ariko ndabitekereza ndabitekereza rwose good so kuyu munsi na kabazo k'amatsiko ariko nanone karibuze kumfasha kumenya kuyu munsi kuri Didier Touch nabahe bahanza reba akavuga ati wawe aba bahanzi nabo guhanga ijisho simvuze bari on top abantu reba ukavuga uti bafite avenir kuko mvuze bari on top arabagutera amabuye ngo ntiyamvuze akwerekana irebera bafite avenir abureba nawe ukavuga uti wawe n'umwana bamutije amaboko yagera aha cyangwa n'umwana nanjye wa mu mano mu bubirigi yamera neza anone baterwa n'abari bo nanjye reka nkubaze kuko banye nk'umuproducer mpita ndeba ikintu kinini kuko ari arabaririmba imiziki iri gakondo cyangwa imiziki ino isanzwe ya acoustique n'abakora ino bya afrobeat ndavuga ngo ntabwo nafata umuntu ukora nka bino bya afrobeat ngo mugereranye n'umuraperi byose ni imiziki ariko bose ugasanga afite impano ariko ugasanga ntabwo ugiye kubikompara cyangwa ugiye kubigereranya ariko yo kuvuga nko mu barimo baraza ubu ngubu ni benshi kabisa ubona uko avuga ati ubu ngubu ejo bundi ibintu bizaba yatari hari umuhanzi w'umunyarwanda ujya uvuga uti uyu nguyu ayiwishi kuzakorana nawe cyangwa ayiwishi gukorana nawe wenda mukamurira nawe kontakite mutarahuza ariko uvuga uti uyu muhanzi nifuza kuzakorana nawe mu bazamuka cyangwa mu bose muri rusange noneho bose muri rusange ni benshi ako ariko mbwire muri rusange kongwe mu rusange abo nifuza ko nabo abenshi nk'abageze hano twari dukorana ariko umbwenye ngo mbwire abanzi njye mbona abahanga mu b'abanyarwanda bose tubashyizemo ari abo bose bagiye n'abantu b'abastar n'abazwi cyane n'abalegend ni benshi ariko ari nka wa muntu iteka ryose uvuga ati uyu nguyu kabisa ni mwe cyangwa reka twivugire rimwe ntituvuge uwa mbere rimwe ntabwo ari uwa mbere ni rimwe azamo Mani Martin azamo Bruce Melody azamo yitwa gute azamo Buravan azamo azamo Biruzima azamo
kandi ngo wasanga niturangiza ndi bubibuke byinshi cyane azamo ehe azamo ni benshi azamo no no mutipe nuza Mike Kayihura okay good akazamo Kivumbi ngo akazamo ni benshi akazamo ni benshi ni benshi kandi koko buri munsi mbona umuntu mushya waje kandi kuvuga tuyaturutse that good so ngabo nguko ntagabeshye kubera ko yaza kuvuga yabigambiriye abavuze na Sony no mu family abavuze nabandi benshi afite abamizishi benshi abanyamuziki kandi nabo nabahanga by the way ntabwo twakurengagiza ubuhanga bwabo so Didier navuga ngo courage navuga ngo ngeza amahirwe yo kuba ngeza aha so courage kwita farushyira ku muziki wa Unyarwanda cyane cyane abaza muri diaspora kandi nize ko bizakura kuruta ahangaha nize ko bizagenda neza Didier wakoze kutwakira murakoze namwe yego